Kari duhuje amateka kuko buriya nanjye nari inzara. Abantu baranabizi. Twigisha Imana kubara iminsi yacu no kwita ku gihe kuko ari cyo gikwiriye. Iyo uzi igihe urimo umenya n'icyo ugomba gukora. Dushoboze Imana yacu nyir'ubwenge no kumenya. Haleluya. Amen. Abahingwa b'imyaka itanu nzi uko itemera imera, nzi gucoma icyo ari cyo, nzi gusyaga ibyo ari byo. Hari brother isa nk'icya nyuma twibuka umuvandimwe. Amazina nitwa Mukantwari Vestine, nanjye ndi umwe mu bana bakuriye mu muhanda. Abahingwa b'imyaka itanu nzi uko itemera imera, nzi gucoma icyo ari cyo, nzi gusyaga ibyo ari byo. Hari brother ariko abera tuzataha. Ndashimira Imana ko Imana igira ibingobo ikazikurikirana, tudafite abatugirira impuhwe, turara mu ikanisa tukarya puberi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko Imana ikabyemera tukambara impeta. Haleluya. Amen. Nimugira ubwo abana batewe bazabaho kandi bazabaho neza. Nabaye imfubyi mfite imyaka icumi, ntirwa nabi bimviramo nyine gucomoka nanjye nigira imihanda. Ariko nta yandi mahitamo, uriya mutara amatubera amaso ni muhumu. Zamurira indirimbo. Byazwi izamagura umuti, birimo biraririmbira Imana. Ni muhumu mutwarire. Uyikore
kugihe ukarita gikwiriye iyo usigaye umurimo umenya icyo ugomba gukora ushoboze Mana yacu nyir'ubwenge no kumenya ndashaka gukomeza abana b'abataramu n'abajama mu hantu muri ha handi hose muzi natwe twagiye tuba bibabera ikimenyetso mukomere kandi mugire umwete wo guhindura icyerekezo mureka itabi mureka urumogi mureka amahane nimuze mwinjire kwa papa muri kubona ko tuguwe neza kandi niyo dupfe tubona abaduherekeza si byose niyo dupfe tubona abaduherekeza amateka yanjye yari yararangiye namenye ko ndi ikinyenda afite imyaka 16 ubuzima bwanjye nabaye imfubyi ahantu narerewe bimera nk'aho ari igihano kubaho kwanjye mbona ni nk'icyaha ariko uyu munsi ndashimira Imana ko igifata ibikomere by'umutima ikabihindura ibyishimo kandi ikabikorera kugira ngo izina ryayo rikomeze kwamamara namwe nkababwira ngo nimukomere kandi buri muntu wese yite ku iherezo rye kandi igihe cyo gikoreshe neza murakoze rakoze Vespina abajama nabo nyine bakomere kandi bahindukire mani shimwe ko Vespina yashingiwe akaba yarabyaye hari indirimbo yakoreye Pastor Theo umuntu we niba yahageze atambuke atugezeho iyo ndirimbo Rwanda
ukeneye ruhukira mu mahoro ahera Imana Imana urukundo rw'Abanyarwanda ugiye tukigukeneye ruhukira mu mahoro ahera kudushyigikira akomeze kudufasha kandi bye gupasa inaperisi gusa ahubwo buri muntu wese urahangaha atekereze ku iherezo rye urakoze turagushimiye Kristo icyubahiro n'icyubahiro mu izina rya Yesu amen murakoze bacu igitabo cy'imigani nicyo turasoma ibice byawo 10 turasoma umurongo wa 7 igitabo cy'imigani ibice 10 dusome umurongo wa 7 haranditse ngo kwibuka umukiranutsi bizana umugisha kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha ariko izina ry'umunyabyaha ryo rirabora mwakira ijambo ry'Imana hano umwanditsi yaravuze ngo kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha ariko izina ry'umunyabyaha rirabora nuko turi aha ngaha buriya dufite umugisha kwibuka umukiranutsi bizana umugisha haleluya kubitekereza gusa no kubyibuka waba utari nahangaha n'indi minsi yose tuzajya twibuka pasiteri umukozi w'Imana wadukuyemo bizaza bituzanira umugisha haleluya urupfu ni ikintu abantu batamenyera urupfu ni ikintu gikomeye gutandukana n'uwawe umuvandimwe yakoze umurimo ukomeye abantu benshi bagenda babigarukaho kandi tuzakomeza tunabivuke ugenda mu modoka ngo tugende ugasanga abantu bagenda bakomeza kumva ibyigisho bye ariko nshatse kubabwira ko kwibuka umukiranutsi bizana umugisha Imana ishimwe rero muri uyu mwanya natekereje nk'amagambo 2 cyangwa 3 ntabwo ndafata umwanya munini ikintu cya mbere natwe dukwiye gutekereza ku iherezo ryacu nasomye ijambo rambwira ngo iyaba mwari abanyabwenge iyaba twara abanyabwenge tuba dukwiye kumenya ibitukita ku iherezo ryacu ikintu cyaba giteye agahinda kinababaje no kusanga bino bintu birangirira hano turi kenshi umuntu apfuye usanga abantu bakangaranye abantu bacitse umugongo abantu bacitse urundogoro ariko ikibabaje ni uko nyuma y'igihe gitoya usanga abantu bongeye gusubira mu byaha abantu bongeye gusubira mu bidafite umumaro ariko birakwiriye ko ikintu nk'icyo kibaye gikwiye kuba kitwigisha icyo dukwiye gukora Imana idufashe umuntu rero Bibiliya ni ko yambwiye ngo umuntu abyawe n'umugore arama igihe gito cyuzuye umuntu agakenyuka ngo avuka ameze nk'uburabyo ariko igihe cyagera agacirwa Imana yacu nifashe niyo mpamvu rero uyu mwanya nshaka ngo kwibuka umukiranutsi bizana umugisha haleluya ni byiza duteraniye hano twaje gufata mu mugongo wacu ariko reka nkubwire ko njyewe nawe dukwiye gutekereza ejo hacu hazaza buri kintu gikomeye Imana yaduhishe ntabwo yatweretse ikintu kizatwica uwacu yishwe n'impanuka hari uzicwa n'uwo banashakanye kuba baramwishakiye akazakwihotorera Imana idufashe hari umugabo nzi yaguze inyama araziteka zihiye umugore amuzanira isosi ariko ayisomye yari arimo akagufa gupfa karamuhitana ushobora kubyarira umwana akaba ari uzakwirangiriza ushobora kuba uri mu kazi ugashaka umukozi umukozi akazakuyicira rero ibizatwica bwira mugenzi ngo birahari ntabwo twirirwa tubisenga nta nubwo twirirwa tubisaba nta nubwo twirirwa twinginga ngo mbese ngo uzatwicisha iki nibanga rihari Imana yahishe ariko navuze ngo yaba twara abanyabwenge tuba dukwiye gutekereza ibi tukita ku iherezo ryacu umuntu akita ku iherezo rye kandi igitangaje gikomeye kirimo nta gihe Imana igena cy'umuntu azapfiramo ngo uvuge ngo wenda ningira imyaka 40 ingahe hari n'abavuka bagahitanwa n'inda hari n'abapfa bashaje Imana yacu nidufashe ariko icyo dukwiye gutekereza cyane nicyo ngicyo hari undi muntu batubwiye umwe yari umudamu kurusha umugabo ariko umugabo ngo yajyaga amukubita mu gihe cyo gusezera babwira umugore bati se waza ugasezera mutware wawe aravuga ati ntabwo ndagejeje kuki utarajyayo
ati ntago munzu umugeri w'umugabo wanjye yaba dushaka kuntera kanyuma k'inyuma yigendera ishatse kuvuga iki ni iyihe nkuru zasiga hano ku musozi ubu turi kurata ibigwi bya pasiteri utuvuyemo uburyo afite abana yadobuse uburyo ivuga butumwa yakoze by'ibiyobyabwenge uburyo yakoze ubutumwa bw'isanamitima ahumuriza abantu uburyo yabayeho nyuma ya jenoside agasigara ari imfubyi akagerageza kwiyubaka hamwe n'imana ayo ni amateka azatugumamo ariko twibaza ngo njyewe nzasiga nkuru ki imusozi imana yacu nidufashe nicyo twibaza nzasiga iki nkuru umusozi kwibuka umukiranutsi bizana umugisha ariko izina ry'umunyabyaha rirabura wari nk'umujura wibye ahantu bakaba wenda bamurasiye ahantu yibye ntabwo ntekereza ko abantu bangana gutya baza aha ngaha wageze ubwo ahengereza agace ukongera ukigendera haza abantu bo mu muryango we gusa cyangwa nk'ikihebe runaka iyo gipfuye nta bantu bakiteza wazaho rwose hapfuye ikihebe uje gukora iki izina ry'umunyabyaha rirabora mbatangarize ko izina rya Pasiteri Theogene ntabwo rizabora haleluya kuko kwibuka umukiranutsi bizana umugisha izina rye ntabwo rizabura wenda fizikali ntabwo tuzamubona uko twumvaga tumushaka ariko izina rye ntabwo rizabura icyampa natwe amazina yacu ntazabura izina ry'umunyabyaha ryo rirabura ako kanya birarangira nta n'uwongera kumuvuga niyo munavuka nari umunyabyaha niyo yapfuye ugerageza gukebera ngo batakubaza niba nawe nta gisaniro ufitanye n'uwo muntu wapfuye ariko uyu munsi twebwe turi fiyeri kuko umukiranutsi yatashye haleluya turi no kuza hano twumva nta kibazo dufite n'uwakubaza aho ugiye wahasobanura n'umugore wanjye aho ndarahazi ariko ku munyabyaha ugenda useta ibirenge ubu nkete iramutse ifashe muri zino kamera nanjye ribi ikazambaza niba uwo munyabyaha amuzi kwibuka umukiranutsi rero bizana umugisha imana ishimwe ni kugira ngo bene data nshuti usoze mbabwira ngo urupfu rwa mwene data ni iki rugusigiye urupfu rwa mwene data ni iki rugusigiye ese isomo wakuye ni irihe imana idufashe isomo ni irihe ntabwo bikwiye kurangira nigeze kubaza umusaza iyo umuntu yapfuye ko mbona abantu bajya gukaraba n'abatakoze ku itaka ko bakaraba arambwira ngo buriya nta kindi bakaraba baba bari gukaraba urupfu buriya ni urupfu muba muri gukaraba ariko ntihahandi warukaraba utarukaraba ubundi ni ibintu bitatu kugira ngo umuntu apfe ikizakwica n'aho uzagwa n'igihe ngo ibyo bintu bitatu iyo bihuye ntabwo bicika niyo mpamvu ngo umuntu ngo impanuka arayikize ubwo ashobora kuba ikizamwica atari icyo ngicyo ariko igihe cyari kigeze n'aho azapfira arahageze rero ndabifuriza kugira ngo imana izabahe iherezo ryiza hari icyo natekereje pasiteri ajya agatanga ubuhamya ku ntara yarokotse muri jenoside uburyo nta muryango afite ibyo byose byadukora ku mutima ariko nakomeje gukurikirana iki kiriyo kiri kugenda kiba ndavuga nk'imana yabonye abe barapfuye ntihagire abajya ku kiriyo cye wenda uyu munsi imana yaduhamagaye haleluya kugira ngo na cya kiriyo cy'abacu cya kiriyo cy'abe bapfuye batabonye ababavuganiye batabonye abaje kubataramira nk'uko dutaramiye Theogene byose imana ibikunjirizemo ukabona agatekereje ndaha maze iminsi ngatekereza ndi kubireba imana yacu nidufashe bene data rero mutekereze iherezo ryanyu tekereze iherezo ryanyu abantu nidushyira umupira hasi tworohe dushyira umupira hasi tworohe kuko uyu munsi wa none uriho ejo ntabwo uzaba uriho nanjye ubabwira ano magambo ejo ntabwo nzaba mpari nanjye ntabwo nzaba mpari ahubwo nsigara bavuga ngo ese mane nyuma yo gupfa kwanjye ngiye abantu bazamvuga iki kandi ikindi abantu dukwiye kwitondera nituvuga ubuhamya tujye tuvuga ubuhamya buriho ubutariho tubwihoreje gusa ngo umuntu ashyirwe nk'umuntu n'ibandi ariko bakaza bakaritaka bakarisigiriza bakumvisha ukuntu yari umuntu w'imana mwajya mureka tukavuga ubuhamya buhari pasiteri afite ubuhamya bufatika bavuga ku buryo nta n'uwabunyomoza si byo ariko hari abantu bapapira ibintu by'ubuhamya budahari bakagenda barundarunda ibintu afite nk'abagore icyenda ariko bakagerageza kubisigiriza wabigira ute ntabwo biba byarangiye
Tapasenga Imana rero kuko dufite benshi twakomeza kumva ariko nanjye umunsi umwe nzagenda kandi mba mbyite kandi kizanyica sinkizi nawe kizakwica ntukizi nubu tuvugana twatandukana bati wa muntu aferirarangi niyo mpamvu dukwiye guhora twiteguye ntabwo ubukristo tubuvuga ntabwo tuburirimba tugomba kuba abakristo mu bikorwa tukareka iby'amagambo Imana yapfunye dufashe rero dukomeje kwihanganisha mudamu we abana umuryango abo basenganaga abakozi b'Imana bakoranaga natwe mu rwego rwa Gicumbi muri ADPR muri paruwasi ya Meshero natwe turabakomeje mwihangane kandi reka mbifurize muzagira iherezo ryiza namwe nanjye nifuza kuzagira iherezo ryiza nanjye nkazapfa nk'uko abakiranutsi bapfa nanjye izina ryanjye ntirizabure ahubwo bakajya barivuga mu mateka haleluya umugore wanjye akarivuga abana bakarivuga abo twasenganye bakarivuga abakristo bakarivuga nicyo twifuza reka dusenge Imana rero Imana ibahe umugisha turagushimiye Uwiteka Mana yacu tugushimiye kugira neza kandi ushobora byose ijambo ryaratubwiye ngo kwibuka umukiranutsi bizana umugisha ubu duhagaze aha twibuka umuvandimwe wacu pastori ubu byatuzaniye umugisha neza bazamwibuka bizabazanira umugisha mu cyumweru gitaha bazamwibuka bizabazanira umugisha na nyuma y'imyaka 10 na 20 abazaba bakiriho bagakomeza kumwibuka bizajya bizana umugisha uko umutima uteye tukamwibuka bizajya bituzanira umugisha ariko ijambo rikomeye ryavuze ngo izina ry'umunyabyaha rirabora izina ry'umunyabyaha rirabora umuntu upfire mu byaha izina ribazina twahamagaranaga bazina kuri telefone tukavuga ngo bazinuriye aha nari narahaje yarambwiye ati ndinuze urebe ikintu Imana yakoze twari duhuje amateka kuko buriya nanjye nari inzara abantu baranabizi hanyuma rero nari naragiye nanjye mu mubare w'inzahuke hagati aho mumushatse mwanakomera Imana amashyiki izahura abantu ikabakura mu buzahare bakazahuka ubwo rero kuko umwanya bambwiye ko wihuta ndashaka ko turirimbana indirimbo kandi nanone nanezerewe nabonye abashumba ntaherukaga mbonyemo n'umushumba wanjye Mutima Jonathan unyobora muri paruwasi no ku mudugudu ahomba nabyo byanejeje nabonye abakozi b'Imana benshi nabonye abantu batabaye nabonye bandimbati nabonye ba Irene muri zahabi nabonye abantu nimba bamwe mutabamenye bari hano hari ingeri zose abakozi b'Imana Badamaseni niwo ntari buvuga izina ntabwo ari ikintu kinyoroheye ba Boniface n'umudamu we abantu mwese muri hano mwakoze gutabara cyangwa se kuza kwifatanya n'uyu muryango hanyuma tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo amahirwe ntahora mu ntoki bayidushyirireho